subscribe on and waruziko tv guhangayikishwa ndetse no gushidikanya kwinshi ku muryango w'ibwami bw'abongereza byahozeho ndetse sino mu bwongereza gusa kuko byarenze n'imbibi subscribe on and waruziko tv imwe na rimwe bifata ibiranga nk'ibintu bisa nk'ubufana bw'amadini biganisha ku ruhererekane rw'imigambi mibisha yerekeye abanyamuryango batandukanye b'ibwami byibanze cyane kuri nyiribyubahiro bye umwamikazi Elizabeth wa kabiri wakunzwe kugarukwaho mu buryo bw'ibitekerezo bibiri icya mbere ni igitekerezo kigera giti ese umwamikazi Elizabeth wa kabiri ni igikururuka cy'ikivijuru extraterrestrial reptile cyangwa se nanone umwamikazi Elizabeth wa kabiri yaba ari indyanyama z'abantu cannibal muri iki kiganiro tugiye kuramburira hamwe iby'ibi bitekerezo byombi bivugwa ku mwamikazi w'ubwongereza twifashishije igitabo bitan illustrious cannibal ikiganiro ni le mythe mystère imigani n'amayobera le mythe mystère mito misterio. When your president met our queen at Buckingham Palace last year, he rolled up in the Beast, a huge reinforced Cadillac. Resmerly the knowledge jungle. Myth and mystery. Umuhanga mu bitekerezo by'ubucakura akaba ndetse n'uwahoze ari umunyamakuru wa siporo wa BBC David Icke avuga ko bamwe mu bagize inzego zo hejuru mu isi barimo abayobozi b'isi ndetse n'abavuga rikijyana barimo umwamikazi Elizabeth wa kabiri ari bikururanda byo mu bwoko bw'ibivejuru bitalezano naki kandi kari nabo bateje ibyago bitandukanye byateye isi yacu nk'igitero cyo ku ya 11 zo kwa 9 aho haturikijwe inyubako zikomeye zo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika nka World Trade Center hamwe na genocide yakorewe abayahudi. Muri interview ya BBC Swiss bikururanda mu ngoro ya Buckingham, Icke yavuze ko ibitekerezo bye ku iyi ngingo bishingiye ku makuru afatika. Si ibyo byonyine kuko hanatangajwe inyandiko z'ububanyi n'amahanga za Amerika zigera ku 250,000 ku rubuga rwa WikiLeaks zigaruka ku nyigisho z'ibikururanda bifite imyanya y'ubutegetsi igiye ikomeye ku isi ndetse ko bino bikururanda bifite isi yose mu biganza byazo. Muri izi nyandiko zatangajwe zikomeza zivuga ko bino bikururanda byose bitangana mu mbaraga kuko nabyo bigiye biri mu moko atandukanye ariyo bise uruhurirane rw'inyenyeri constellation. Abayobozi batavugwaho rumwe nk'umwamikazi Elizabeth wa kabiri bivugwa ko akomoka mu ruhurirane rw'inyenyeri yitwa Draco mu gihe ibindi bikururanda bisa icyatsi bituruka muri constellation ya Bellatrix cyangwa Orion. And when you see pictures of famous people with their heads bowed down in front of the queen, they are probably on the lookout for those dogs. But you're thinking. Mu mwaka w'2014 mu nama yahurije hamwe umwamikazi Elizabeth wa kabiri na Vladimir Putin mu rwego rwo kwizihiza isabukuru y'imyaka 70 ya D-Day, umunsi ingabo z'aba Allie ari z'ubwami bwihurije hamwe United Kingdom, Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Canada, Ubufaransa hamwe n'Uburusiya byigaruriraga agace ko mu Bufaransa ka Normandy kari karigarurijwe n'Abanazi. Ibi ngibi bikaba ari nabyo na nkomoko y'irangira ry'intambara ya kabiri y'isi mu Burayi hose. Aho ngaho byari mu mwaka w'1944 itariki 6 z'ukwa gatandatu. N'iyi nama bwana Vladimir Putin yaje kugabwaho ibitero n'ibitangazamakuru byo mu burengerazuba bimubaza impamvu atabashije gufasha umwamikazi w'ubwongereza ugeze mu zabukuru kuzamuka ingazi cyangwa isikariye aho kugira ngo amufashe kuzizamuka ahubwo yakomezaga mwitaza nk'aho yangaga cyangwa yari atewe ubwoba no kuba umwamikazi Elizabeth yari arahanga. Nk'uko ibihuha bimwe na bimwe bivuga byagaragara ko ino myifatire idasanzwe ya Putin yatewe n'uko yari azi neza ubushobozi bw'umwamikazi Elizabeth wa kabiri bwo kwihinduranya mu bintu bitari abantu. Perezida w'Uburusiya yatangaje kandi ko isura y'umwamikazi Elizabeth wa kabiri ihinduka mu buryo budasanzwe akazana amenyo y'ingona ndetse akazana n'imisatsi imeze imvi byose bikamuha ishusho nk'iy'inzoka. Mu gihe cy'amafoto y'uno muhango wa D-Day hamwe n'abayobozi b'isi batandukanye barimo Barack Obama na Minisitiri w'Intebe wa Nouvelle-Zélande, Bwana Vladimir Putin ashobora kuba yarabonye amaboko y'umwamikazi yasaga nk'aho agenda yihindura gahoro gahoro kugeza igihe yagendaga agaragara nk'aho inyamaswa y'ibikururanda kandi ko mu gihe yamwenyuraga amenyo ye yari atyaye kandi asa nk'aho abengerana muri lens za kamera z'abafotozi. Bivugwa ko Putin yaje gutangaza ibi ku bakozi bo mu buyobozi ndetse nabo bakoranaga bya hafi ko yabonaga umwamikazi yihindaguranya inshuro nyinshi mu bwoko bw'inyamaswa z'ibikururanda nk'aho yashakaga kwerekana imbaraga ze no kuburira abantu bose kugira ngo ibisekuru bye byiganjemo ibikururanda bizabaho mu bwisanzure bitihisha.
turebeye hamwe ku gitekerezo cya kabiri cyerekeye Elizabeth wa kabiri Richard Snow umushakashatsi muri kaminuza ya Durham akaba n'umuhanga mu by'inyamaswa zirya abantu yatangaje ko mu kinyejana cya 17 abantu benshi bari bakize muri iyo myaka mu Bwongereza no mu Burayi baryaga abantu mu rwego rwo kwivura mu miti yamenyekanye yavuraga ba harimo igisa nk'ivu ryavaga ku bikanka by'abasirikare bapfuye bigaragara ko yakoreshwaga mu kuvura kuvirana kw'amaraso Umwami James wa mbere yanze imiti ikomoka ku mirambo naho Charles wa kabiri we yakoraga ibiyobyabwenge biturutse muri ino mibiri y'ino mirambo. Ntabwo ari ibyo gusa kuko umwami Charles wa kabiri yaba yarashyize ibintu biyobyabwenge bye byavanaga kuri ibi bikanka yaje kugera n'aha bigura bimwe na bimwe akabishyira muri za laboratoires kubwo ubushakashatsi bwo gukora ibiyobyabwenge. Yise drops of the king. Bino biyobyabwenge byakizaga guhungabana k'ubwonko kandi bikanahabwa abari mu marembera bagiye gupfa. Umwami Charles kandi aje gukoresha ino miti y'ibiyobyabwenge yakozwe mu bikanka by'abantu mu gihe yari ari mu marembera ku gitanda yapfiriyeho mu 1685 ndetse n'umwamikazi Maria Queen Mary nawe yaje kubikoresha mu 1698. Abandi bakoresha ino miti y'ibiyobyabwenge yakorewe muri laboratoire z'umwami Charles wa kabiri harimo Francis wa mbere John Bannister umuganga wa Elizabeth wa mbere Elizabeth Grey umutwari kazi bita Kent Robert Boyle, Thomas Willis, hamwe na William wa gatatu. Ibyo byerekana rero nk'uko byatangajwe n'umuhanga mu by'amateka y'Ubwongereza Herbert Hamminger, nyiricyubahiro umwamikazi Elizabeth wa kabiri yari inyama zibujijwe kugira ngo agumane imbaraga ziwe n'ubuzima bwe bunoze ndetse n'ubukumi bwe. Ibyo byerekana ko inyama z'abantu mu by'ukuri zifatwa nk'izifite imbaraga nyinshi n'intungamubiri. Saba zaragize uruhare mu kugarura ubukumi bwe ku myaka yari afite 94 agasubira ibwana rwose akaba nk'inkumi yo muri za 2030. Impamvu yatumye uyu abikora agashaka kugumana ubukumi bwe n'asaze ni ukubera umwanya n'ubushobozi afite kandi bigatuma yumva ko afite imbaraga nk'umwamikazi atagomba gutakaza. Nubwo ariko bimeze ibi ntibikuraho ko ameze nk'inyamaswa kandi ubwo ni ubugome bukomeye kurya inyama z'abandi bantu ibyo biteye shozi kandi nk'uko twabivuze mbere ingeso ye bivugwa ko yijimye ntabwo isanzwe nta nubwo ikwiriye mu miryango y'ibwami no mu bihe byashize. Ibyo ni ibyatangajwe na professeur w'umunyamateka y'Ubwongereza Herbert Hamminger. Mu mwaka wa 2013 urubuga Dear Dilt America rwavuze ko rwemeje raporo y'ubucukumbuzi bwakozwe na Professor Hamminger nyuma nanone y'ibintu biteye ubwoba byavumbuwe n'umugabo wari mu kazi ku ngoro ya Windsor. Ku munsi udasanzwe mu ngoro ya Buckingham hahamagawe umukozi w'amashanyarazi kugira ngo akemure ikibazo cy'amashanyarazi cyari cyavutse muri firigo yihariye y'umwamikazi Elizabeth wa kabiri. Kubera ko Elizabeth ari umwamikazi w'Ubwongereza ahabwa amahirwe n'ibindi bintu byihariye akoresha mu nyungu ze bwite. Ibyo bintu atunze ku giti cye rero birashoboka ko mu buryo butangaje byavumbuwe n'uyu muntu wari waje gukora ikibazo cya siyako yari yavutse muri ino frigo y'umwamikazi Elizabeth wa kabiri mu gihe yageragezaga kumenya aho ikibazo giherereye muri frigo. Uyu mugabo amaje gufungura ino frigo kugira ngo asuzume ubushyuhe bw'iyi anemeze ko ikibazo yagikemuye neza yasanze ibisa nk'inyama zakaswemo zapakijwe neza mu maplastiki. Ntabwo ari ibyo byari bitangaje ahubwo ibyateje urujijo n'inkungabana ibyari byihishe inyuma y'izi nyama. Akimara kubibona yibwiraga ko ari ibice by'ingurube ariko nyuma yo kubyitegereza neza yabonye ibisa nk'ukuboko ukuguru n'igituza cy'umugabo byose bisa nk'ibyaturutse ku mubiri w'umuntu. Agomba kurya inyama z'umuntu kugira ngo abeho neza habamo imbaraga nyinshi zidasanzwe mu mitsi y'abantu. Nibyatangajwe na Professor Hamminger. Umva none ibyatangajwe na Prince Philippe Widuk. Kurya abantu ni ikibazo ku ruhande rumwe ariko ku rundi ruhande bikaba igisubizo gikomeye kandi kinafatika cyaba igisubizo ku kibazo cy'ubwinshi n'ubwiyongere bw'abantu over population. Kino kiganiro kigeramo uruhare ugisangiza abandi unakora subscribe kugira ngo tubashe kumenya no kugerageza gusobanukirwa imigani amayobera n'ibintu bitandukanye byo mu isi dutuyemo. Subscribe on and Waruziko TV. Genda akagaruka tuzasubira utaha. Adios. Le mythe et mystère. Mito et mysterio. Megane na mayobera. Myth and mystery. Knowledge jungle.
Resmerly the knowledge jungle. Kera hambere abantu bigeze gutekereza ko isa uruziga ndetse igenda izenguruka cyane kari nako bimeze. Sibyo gusa kuko ikiremwa muntu cyo hambere kigeze no gutekereza ko mu munsi umwe tuzajya mu kirere iyo heshu mwisanzure kandi ko hari ibintu byitwa umwobo wirabura black hole uri mu isanzure ryacu. Ibihe byose uko byagiye bishira ibi bitekerezo byasaga nk'iby'ubusazi byagiye bigaragazwa nk'ukuri. Aha ni nk'ibitekerezo biganisha ugusobanukirwa no kuvumbura ibintu bitangaje byatangiriye. Birasa nk'aho ibyari amayobera bitakira amayobera. Ukwibaza kwacu n'ubushobozi bwacu bwo gutekereza ku bintu bisa nk'ibidasanzwe bidashoboka cyangwa ibitekerezo biraho bitekerezwa gusa. Aho niho usanga ibyo dutekereza tubikuramo inkuru zitangaje zandikwa mu bitabo zikanakinwa muri za sinema. So kuvuga ko ibi bidashoboka kubaho ahubwo wasanga bishobora kubaho ari uko nta makuru acukumbuye tubifite aho. Icyo nicyo gituma mu gukurikira ibyegeranyo byacu bicukumbuye bizagufasha kugenda ufungura ibyiciro by'ibidasanzwe bibera bizaba ndetse byanabaye mu isi yacu yaba mu migani, ibigwi, amayobera, ibitangaza, ibitekerezo by'ubucakura ndetse n'amabanga ahambaye top secrets. Imigani n'ibigwi bimwe na bimwe bifite imizi mu by'ukuri cyangwa ibintu bifatika biba bishingiyeho mu gihe ibindi biba bishingiye ku bitekerezo cyangwa se ukuri gusa. Icyiza cy'ibitekerezo ni uko kidashingira ku kuba ikintu cyarabayeho cyangwa n'ikibeho. Ese umwami Arthur yari umwami koko yabayeho? Ese ibivejuru Triangle de Bermude, ikiraro cya Sekibi n'umuriro utazima i New York byaba ari ukuri? Nevada Area 51, Dakota na za Stonehenge bihavugwa byaba ari byo? Simbizi ariko ibyo ari byo byose ni amayobera kandi twe turaha kugira ngo tuzabafashe gusobanukirwa ibyo byose bisa nk'amayobera mu isi yacu dore ko tutayituyemo twenyine. Ibyo byose muzabasha kubisobanukirwa muri Le Mythe Mystère, imigani n'amayobera. Le Mythe Mystère, Mito Misterio, imigani n'amayobera. Myth and Mystery, aho ni kuri YouTube Shene ni Waruziko TV, ugakora subscribe tukabasha kubana mu isi y'amayobera. Ibyo wibwira nk'ukuri n'ibinyoma bashatse kumenya wasanga nawe warapfuswa amaso. Ikaza mu isi bidasanzwe, ikaza kuri Waruziko TV. Subscribe on Waruziko TV. Knowledge Jungle.